Hadj, ikaze nanone muri Rayon Sport ndetse no kuri Rayon Sport TV. Urakoze cyane. Ego. Hanyuma nyuma ya Rayon Sport Day ubu ngubu muri iyi weekend championnat y'icyiciro cya mbere iraza kubitangira. Ekipe Rayon Sport wayisanze mu tetene cyane muri iyi minsi ya mbere kuva wahagera. Murakoze. Ekipe Rayon Sport ni ikipe nziza cyane. Ndetse ni ikipe ifasha umukinnyi kugera ku rwego rwiza. Ni ikipe bagenzi banjye banyakiriyemo neza cyane. Ego. Hanyuma ni iki kintu wari witeze mbere na mbere utaragera mu ikipe ya Rayon Sport, hanyuma wahuye nacyo ukigera muri ikipe ya Rayon Sport? Ikintu nari niteze cya mbere ni urukundo rw'abafana, ndetse mu buryo batwakiye neza cyane nk'abakinnyi bashya muri Rayon Sport, ndetse natwe twiteguye kubahereza ibyishimo nyuma y'urukundo bagiye batwereka. Hanyuma iyi weekend shampiyona y'icyiciro cya mbere mu Rwanda iraza kuba itangira muri rusange, aho ikipe ya Rayon Sport iri buze gutangirira ku ikipe ya Rutsiro wananyuzemo muri rusange. Ni match utekereza iraza kuba imeze ite muri rusange? Araza kuba ari match nziza, ndetse izaba ifunguye, kuko ni match igomba kutwereka ishusho ya shampiyona, ndetse dufata nk'ari match izaba igoye, kuko urayebye turi groupe nshyashya njye na bagenzi banjye, ariko tugomba kwitwara neza uko byagenda kose, kuko tugakonfirima abafana tukabereka ko urugendo twatangiye rwo gutwara igikombe tugomba kurutangira neza. Ikipe ya Rutsiro wari uyirimo ndetse na sezo ishize Rayon Sport yayitsinze rimwe banganya rimwe macare, ikipe ya Rayon Sport i Rubavu yanganyije n'ikipe ya Rutsiro ibitego bibiri kuri bibiri, hanyuma umukino wo kwishyura ikipe ya Rayon Sport iza gutsinda ikipe ya Rutsiro igitego kimwe ku busa. Niki cyatumaga ikipe ya Rutsiro igora ikipe ya Rayon Sport minsi ishize? Uriya mukino mwayiteguraga mute muri rusange? Wabaga ari umukino urebye muri Rutsiro abakinnyi benshi barimo baracyari batoye, just ukina ufite target yo kuvuga ati mve muri Rutsiro njye mu ikipe nziza nka Rayon Sport. Ni ukuvuga rero natwe twakinaga match twayikaniye twashyizemo imbaraga zose, that reason why akenshi Rayon Sport itabashaga kuba yadutsinda. Twarabafatiranyaga wasanga batari bajya muri ritimu ya shampiyona, kuko match nyinshi zimaze kuba nka match nk'eshatu muri izi sezo maze gukina Rayon Sport ibanzanya na Rutsiro. Natwe iyo twaravugaga kugira ngo tugaruke muri ritime twisange muri ritime ntitugomba gutakaza match ya mbere, ugasanga natwe aho ngaho niho tubafatiranyirije, ugasanga niho bihereye rero kugorana Rayon Sport igorwa no gutsinda Rutsiro. Ntago utekereza ko uko byabaga bimeze muri sezo ebyiri zitambutse ari nako biri buze kumera no kuri iyi sezo? Biragoye kuko urebye bo batangiye nyuma imyiteguro, ndakeka natwe ari aho ngaho dushobora guhera duprofita kugira ngo tubone amanota, kuko ndakeka one week ntabwo yabihagije kuba biteguye. Tugomba kubafatanyiriza rero aho ngaho natwe tukaprofita aya manota atatu ya mbere tukayatangirana. Ikipe ya Rutsiro niyo yagukoze kugira ngo uri muri Rayon Sport uyu munsi, ntabwo wagize ayo mahirwe yo kujya muri media nk'uko ugira ubutumwa uyigenera ikipe ya Rutsiro, ubutumwa bukuri ku mutima ugenera ikipe ya Rutsiro yakureze ukaba uri muri Rayon Sport uyu munsi ni ubuhe? Ubutumwa nabagenera ikipe ya Rutsiro, mbere na mbere ndabashimira kuko hari amafata nko mu rugo mbere y'ibindi byose, mbere y'uko ari mu kazi, mbere y'ibindi byose hariya ni mu rugo, cyane ko ari naho mvuka buriya mu Rutsiro hariya ni mu rugo. Mbahoza ku mutima isaha n'isaha, ntabwo twabanye nabi nk'uko isaha n'isaha nshobora kuba najyayo nko kurangirizaho kariyeri, ibintu nk'ibyo ngibyo mbahoza ku mutima, ariko ejo bumve ko ari akazi, ibyo ngibyo byo kuba tubashimira bigomba kujya ku ruhande then akazi tukagashyira imbere. Hanyuma ubutumwa ku bafana bari buze kuba bari kuri stade ya Kigali kuri uyu mugoroba baje kureba umukino wa Rayon Sport n'ikipe ya Rutsiro, ukuri ku mutima wowe nka Hadj wifuza kuba hano ubuhe? Ubutumwa nabahereza abafana nibaze badushyigikire, dutangirane urugendo rwo kuba twatwara igikombe, kuko imyaka ibaye myinshi batabona iyo ntsinzi, batabona ibyo byishimo. Uyu mwaka turifuza ko none ibyo ngibyo byahinduka then tukongera tugasubira tukaba ya Rayon Sport y'ibyishimo. Turabasaba ko baza ari benshi bakadushyigikira nk'uko byagenze kuri Rayon Sport Day, tena nibagaruke kuri stade badushyigikire, kandi twizeye ko tuzabaho ibyishimo, ntabwo tuzabatengura. Akoze cyane.